Gutabarwa kwa Yosefu ntikwari gushoboka iyo ataza kubanza kugera mu rwobo. Bwana Yesu asifiwe. Gutabarwa kwa Yosefu ntabwo byari gukunda iyo bene se batabanza kumwanga. Ntabwo uzatabarwa kuko abantu bagukunda, ntabwo bibaho. Ahubwo imigambi y'Imana ku buzima bwawe ni myinshi kandi ni migari, ni miremire, ntabwo irondoreka. Imana ije gukora ku buzima bwawe. Ntabwo uzi ngo bizaca mu zihe nzira. Wenda imiryango izabanza igusige, wenda isi izabanza ikwange, nibwo Imana izagutabara. Bibiliya iravuga ngo Yosefu bamujugunye mu rwobo, amaze kugeramo hamanuka ubundi bwoko bw'Abishimaheli. Biravuga ngo baramugura, bamugeza kwa Potifari. Muka Potifari ashaka kumusambanya. Bibiliya ivuze ngo iki? Biravuga ngo Yosefu ntibamwishe, baramufunze kubw'umugambi w'Imana. Ageze muri gereza, Imana irakora. Mana, mu izina rya Yesu Kirisito, Imana ikomeye, Imana ihambaye, ni wowe Uwiteka wenyine, nta yindi Mana ihwanye nawe. Oh, ndagushimiye ku bw'aka kanya keza k'umugisha, iyi tariki, uyu mwanya tugiye kuganira ubutumwa bwiza bwo muri Kirisito Yesu. Turakwinginze ngo uzubane natwe mu izina rya Yesu Kirisito, ubane n'abantu bagutegereje, bategereje kumva iri jambo ry'Imana, ubane na buri muntu wese witeguye kwakira ubutumwa bwiza mu mutima we, umuhe umugisha cyane, wagura imbago ze mu izina rya Yesu Kirisito. Ni wowe Mana enomena sila regaria bene, ni wowe Mana yonyine ijya ibasha guha abantu ubuzima, ni wowe Mana yonyine tujya twegera ikaduha amahoro. Umuririmbyi wa 49 yaravuze ngo ategereza abana be ngo bamusange abakenure. Ahangaha duteraniye bivuze ngo twaje tuhagusanga. Oh, ahangaha bano babyeyi bateraniye, ahangaha bano basore bateraniye, ahangaha bano bakobwa bateraniye, oh Papa we, bari kuza bahagusanga. Reka rero ubahe kugubwa neza, reka rero ubakenure, reka rero ubavugire enomera sirarega aho batabasha kuvuga, reka ubwiza bwawe bubagereho. Urakoze, tugiye gutangira, utangirane natwe mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Kandi ubwiza bw'Imana bube kuri wowe uduhanze amaso uyu mwanya. Imana ibahe umugisha. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana rero, turasanga mu gitabo cyo Kuva, ibice 14, umurongo wa 24. Imana iduhana umugisha. Reka dusabe pasiteri adusomere mu izina rya Yesu. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yego. Umurongo wa 24, igitabo cyo Kuva 14, 24. Mu gicuku cya nyuma, Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa, bacikamwo igikuba. Akura inziga ku magare yabo, bituma akururika aruhije cyane. Abanyegiputa baravugana bati: "Duhunge Abisirayeli, kuko Uwiteka abarengera akarwanya Abanyegiputa." Haleluya. Amen. Imana iguha umugisha burekeye. Amen. Iri jambo ry'Imana dusomye ritwereka urugendo Abisiraheli bakoze bava mu gihugu cya Egiputa. Narihaye intego ivuga ngo urugendo urimo nturutinye kandi ntirugutere ubwoba mu izina rya Yesu, kuko ikurwanirira iri iruhande rwawe. Amen. Haleluya. Navuze ngo uru rugendo urimo, iyi nzira urimo, uku gutotezwa urimo, ntibigukange. Fata ikibazo ukigire inshuti, ntiwemere ko kikugira inshuti, hanyuma ubone kukinesha mu izina rya Yesu. Iki kibazo nikikugira inshuti kiragutsinda, ariko wowe nugifata ukakigira inshuti, uzaza ukigendana abantu bagire ngo ntigihari. Haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo mu gicuku cya nyuma, pasita. Mu gicuku cya nyuma. Mu gicuku cya nyuma. Uwiteka yitamururiye Uwiteka yitamura mu nkingi y'umuriro mu nkingi y'umuriro n'igicu, n'iy'igicu, yitegereza ingabo Bibiliya ivuga ngo yitegereza ingabo z'Abanyegiputa, z'Abanyegiputa, bacikamo igikuba. Bacikamo igikuba. Akura inziga ku magare yabo, Akura inziga ku magare yabo, bituma akururika aruhije bituma cyane. akururika aruhije cyane. Abanyegiputa baravugana Bibiliya yavuze bati, ngo Abanyegiputa baravugana bati, "Duhunge "Duhunge Abisiraheli, Abisirayeli, kuko Uwiteka kuko Uwiteka abarengera, abarengera, akarwanya akarwanya Abanyegiputa." Abanyegiputa. Batsinde. Haleluya, haleluya. Amen. Komeza undi murongo. Uwiteka abwira Mose ati, Bibiliya ivuga ngo Uwiteka abwira Mose ati, "Rambura ukuboko hejuru "Rambura y'inyanja, ukuboko hejuru y'inyanja, amazi asubire Bibiliya ivuga ngo asubire, amazi asubirane, ajye ku Banyegiputa, ajye ku Banyegiputa, no ku magare yabo, no ku magare yabo, no ku bahetswe no n'amafarashi ku yabo." bahetswe n'amafarashi yabo." Mose arambura ukuboko Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, hejuru y'inyanja, mu museke, mu museke, inyanja isubizwamo inyanja isubizwamo guhurura kwayo, guhurura kwayo, Abanyegiputa Abanyegiputa barayihunga. barayihunga. Uwiteka Uwiteka akunkumurira Abanyegiputa akunkumurira Abanyegiputa hagati mu nyanja. hagati mu nyanja. Amen. Haleluya. Haleluya. Aha. Amazi asubira ahayo, Amazi asubira ahayo, arenga ku magare, arenga ku magare, no ku bahetswe n'amafarashi, no ku bahetswe n'amafarashi, no ku ngabo za Farawo no ku ngabo za Farawo zose zose zari zigiye ku Bibiliya ivuga ngo nyanja, zari zigiye ku nyanja, ku nyanja, zikurikiye Abisirayeli, zikurikiye Abisiraheli, ntiharokoka n'umwe ntiharokotse n'umwe muri bo. n'umwe muri bo. Haleluya. Ijambo ry'Imana ritubwiye ukuntu Uwiteka yakunkumuriye Abanyegiputa mu nyanja. Hari Bibiliya ivuga ngo haburaga gato cyane kugira ngo uwa nyuma w'Abisirayeli wazamukaga ava mu nyanja n'uwa mbere w'Abanyegiputa arimo arashaka kuyikuka, ndavuga kuyivamo, yari agiye kumusingira ngo afate ukuboko, haza kubaho inama mu ijuru, iraterana, ipanga uburyo igiye gucungura umuntu w'Imana. Haleluya. Nagira ngo ngutangarize, nkubwire ngo iyo nzira ntuyitinye kandi nigutere ubwoba, kuko hari Imana ije kukurwanirira mu gicuku cya nyuma, hari Imana ije kukurengera kuri finale. Imana yacu ikina finale. Haleluya. Amen. Imana yacu ikina finale. Bigeze aho bikomeye uri kwambuka inyanja, Bibiliya iratubwiye ngo Uwiteka abwira Mose, aramubwira ngo rambura ukuboko kwe hejuru y'inyanja. Haleluya. Ngo Abanyegiputa bashatse guhunga inyanja, Uwiteka ngo arabagarura, abakunkumuriramo mu nyanja. Biravuga ngo barangije, hari ijambo nasomye riravuga ngo barokera nk'icyuma, nk'uko isasu rivuga. Haleluya, haleluya. Nk'icyuma cy'isasu ukuntu kivuga. Biravuga ngo habaye umuborogo uteye ubwoba, Farawo n'ingabo ze zose zitsindirwa aho ngaho. Nari ndi kukubwira ngo iyi nzu urimo ntuyitinye, nigutera ubwoba, nubona amazi ngo uyatinye, hari Imana ije kuyacamo kabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hari Imana ije kuyacamo kabiri, kandi hari Imana ije kukurwanirira. Ikigeragezo urimo, hari Imana ije kukurwanirira. Hagushije ishyano uwakiguteje, hagushije ishyano uwagikuruye ku buzima bwawe, hagushije ishyano uwatumye uhura nacyo. Imana iramanutse kugira ngo ize kwiheshereza icyubahiro ku Bisiraheli, kugira ngo ize gukoza isoni Abanyegiputa. Imana itugirire neza kandi Imana iturwanirire. Nigize nsoma Bibiliya ku mugabo Yosefu. Bibiliya ivuga ngo Yosefu arebari sariyage, bene se baramugambanira, bamujugunya mu rwobo. Mu rwobo. Reka nkubwire, gutabarwa kwa Yosefu ntikwari gushoboka iyo ataza kubanza kugera mu rwobo. Bwana Yesu asifiwe. Gutabarwa kwa Yosefu ntabwo byari gukunda iyo bene se batabanza kumwanga. Ntabwo uzatabarwa kuko abantu bagukunda, ntabwo bibaho. Ahubwo imigambi y'Imana ku buzima bwawe ni myinshi kandi ni migari, ni miremire, ntabwo irondoreka. Imana ije gukora ku buzima bwawe. Ntabwo uzi ngo bizaca mu zihe nzira. Wenda imiryango izabanza igusige, wenda isi izabanza ikwange, nibwo Imana izagutabara. Bibiliya iravuga ngo Yosefu bamujugunye mu rwobo, amaze kugeramo hamanuka ubundi bwoko bw'Abishimaheli. Biravuga ngo baramugura, bamugeza kwa Potifari. Muka Potifari ashaka kumusambanya. Bibiliya ivuze ngo iki? Biravuga ngo Yosefu ntibamwishe, baramufunze kubw'umugambi w'Imana. Ageze muri gereza, Imana irakora. Ageze muri gereza, Imana irakora. Imana ntabwo izakora kuko abantu bagukunze, no, ahubwo Imana izakora mu gihe abantu bakuvuyeho. Uwiteka abaho umugisha. Bibiliya yatubwiye ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka aritamurura. Imana yitamure ku buzima bwawe. Yitamuriye Yosefu, turabibona mu gicuku cya nyuma, bene wabo bagiye kumurundaho nk'amabuye bashaka kumwica, ariko habaho amabwiriza y'uko batagomba gukuba inkoramaraso, y'uko batagomba gukora amaraso. Baravuga ngo reka tumugurishe. Bwana Yesu asifiwe. Baravuga ngo reka tumugurishe. Hari igihe kigera umwanzi erebari ya siraregari akaba azi ko yakujugunye, nyamara yagushize mu maboko y'Imana, akaba azi ko yagutaye, nyamara yagushize mu maboko y'Imana. Imana ibaho umugisha, Imana ibaho umugisha. Hari igihe kigera umwanzi akaba azi ko akuroshye, nyamara aguhaye amaboko y'ubwiza bw'Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo mu gicuku cya nyuma Imana ije kugutabara. Oh, mu gicuku cya nyuma erasira rebari agenema atipi fostika chirimbure dega dibiwa ya sirare go. Uri Imana iteye ubwoba, papa. Biravuga ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka aritamurura, aza mu nkingi y'umuriro, aza no mu nkingi y'igicu. Haleluya! Bamwe bakajya babona, bagenda babona, abandi bakagira ngo burakijimye. Imana ije gukora ikinyuranyo ku buzima bwawe, ije kwitamurura ku buzima bwawe, ije kwitamurura ku buzima bwawe. Hari indirimbo abakozi b'Imana baririmbye, baravuga ngo imirabira zikamburaho ijambo, no mu butayu sinjyanicwa n'umwuma, uwa mbere y'umutaka agahuma amaso ibimiga, ineza ye yarampamagaye, imbwira ko nzagerayo, ineza ye yarampamagaye, inyiza igihunga. Imana isumba byose yahumye amaso ibyaguhigaga, bikajya bikabakaba bikagushaka, kandi uhari naho wagiye bikakubura. Imana yahumye amaso ibyaguhigaga. Imana yahumye amaso akagambane ku buzima bwawe. Yewe wa mukobwa we, yewe wa musore we, yewe wa mugabo we, yewe wa mubyeyi uteraniye kuri iri teraniro, ndagira ngo ubwire ngo Imana ihumye amaso ibyaguhigaga. In the mighty name of Jesus Christ, the before start kare marege. Imana ihumye amaso ibyaguhigaga. Imana ihumye amaso ibyaguhigaga. Ndasengera umuntu ufite ibibazo, ndasengera umuntu ufite uburwayi, arebare ngo sirarega. Ndasengera umuntu ubyimbye inda muri iri teraniro udukurikiye, ndandi before stand gari mayige. Mu nda, inda yawe yarabyimbye, ndaguhamagaye, ngwino dusengane Imana. Raminibo ya sirarega. Imana ije kwitamura mu gicuku cya nyuma. Edipita digore sirarema. Nawe uhetse umwana, umwana yarwaye uburwayi bukomeye, nawe ngwino dusengane Imana mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito. Imana yitamure ku gicuku cya nyuma. Umwana wawe yararembye, umwana wawe afite ikibazo, waravuje biranga, ariko Imana iramukije ku gicuku cya nyuma. Ngwino era benesari kayige, ngwino dusenge, ngwino dusenge. Imana iranesheje muri iri teraniro. Ndagusengera kugira ngo Imana igukize diyabete, wowe uri muri teraniro. Ndagusengera kugira ngo Imana igukize ubukene muri iri teraniro, kuko itabaye mu gicuku cya nyuma. Iraje, ije gukuraho byose, ije kumaraho byose, ije kwitamurura, ije kugukura mu madeni, ije gutanga amaviza, ije gutanga ubuzima. Dore ugiye kwiga nk'abandi, dore wakiriye inzu nk'abandi. Elia bene silare contre de barrière. Wowe byari bikomeye, mu nda hari haragucanze, haraze gukira, ndetse enera wa yasirare ga, wajyaga no ku bwiherero bikanga. Imana irambwiye ngo igukirije muri iri teraniro. Elia bini fostika tiribarigaye numilisa rikadeba atipita de varie aniwa ya silare god umini kontra de varie tasika emone maige. Imana Isaka na Yakobo ivuganye nanjye muri iteraniro, ngwino igukize, ngwino ikugirire neza. Kanda subscribe, Imana ikugirire neza, Imana iguha amahoro. Imana iguha urubyaro. Imana ije kukwambika, Imana ije kuguha ivugabutumwa. Mbonye ahantu abano bantu Imana ihaye ivugabutumwa mu biganza byabo. Mbonye Imana itanga ubuzima mu izina rya Yesu Kirisito. Mbonye Imana iguca benifotika, igukuraho karande, iguca muri karande rabini saniga, igukuye mu bisekuru bibi. Mbonye Imana igutapisa fo mu gicuku cya nyuma, igukuyeho inshuti mbi mu gicuku cya nyuma, igukijije uburwayi mu gicuku cya nyuma, ikwishyuriye amadeni mu gicuku cya nyuma, iguhaye amahoro mu gicuku cya nyuma, iguhaye business mu gicuku cya nyuma, ikuye ibihombo ku buzima bwawe. Mu gicuku cya nyuma iritanguye, mu gicuku cya nyuma Imana irigaragaje. Reka turiramburiye ibiganza mu izina rya Yesu. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka araganje. Mu gicuku cya nyuma dore atanze akazi. Haleluya, haleluya, haleluya! Mu gicuku cya nyuma, urugamba rushyushye kandi rugeze mu mahina, Uwiteka aritamuruye. Oh, lemariya sira levaria genema atipi sofe genema elamira sira rego dimibari control de varie. Ngiye gusengera wowe byanze, ngiye kugusengera wowe bitari gukunda, ngiye kugusengera wowe ushaka urubyaro, ngiye kugusengera wowe umaze iminsi uri kurira, ngiye kugusengera wowe ufite ubwako bari bugutereze, ngiye kugusengera Imana ikugirire neza mu izina rya Yesu. Oh, Imana ikugire elambila silarega, Imana ikugire neza mu gicuku cya nyuma. Uwiteka aritamuruye. Oh, benefostika de laige. Reka ndirimbe aka karirimbo, hanyuma nkusengere mu izina rya Yesu. Reka ndirimbe iyi ndirimbo, hanyuma nkusengere, Imana ikugirire neza. Nk'ubundikiye mu mababa, sinsiba no kugucira akanzu. Hari n'ingabo nyinshi njyananga zigapfa ku bwawe. Nagukishije igicumuro, maze nkubera agakiza we, ngutandukanya n'amahanga, nguhindura ubwoko. Humura nshuti, nkuzi mu izina, nararahiye sinzakureka. Ku munsi mubi w'amakuba yawe nzakurengera. Humura nshuti, nkuzi mu izina, nararahiye sinzakureka. Ku munsi mubi w'amakuba yawe nzakurengera. Umva, ntabwo meze nk'abantu bivuguruza. Abo mfite mu kiganza ntawe uzabankuramo. Iri sezerano ni iryanyu n'abana banyu, sinzabarangarana. Aleluya! Ntabwo meze nk'abantu ngo nivuguruze. Abo mfite mu kiganza nawe uzabankuramo. Iri sezerano ni iryawe n'abana bawe, sinzakurangarana. Humura nshuti, nkuzi mu izina, nararahiye sinzakureka. Ku munsi mubi w'amakuba yawe nzakurengera. Oh, Imana ikuzi mu izina. Humura, Imana irakuzi. Nubwo umaze iminsi muri icyo kigeragezo, humura, Imana irakuzi. Nubwo umaze iminsi uri kurwana izo ntambara, humura, Imana irakuzi. Nubwo umaze iminsi uri gupfundikanya, humura, Imana irakuzi. Ku munsi mubi w'amakuba yawe Imana ije kukurengera. Ku munsi mubi w'ibibazo byawe Imana ije kukurwanirira. Ku munsi mubi wo kujya kwa muganga kubyara, Imana iri kumwe nawe. Aleluya! Ku munsi mubi, ku munsi mubi, ku munsi mubi, urugamba rukomeye, Imana ije kukugirira neza. Bwana Yesu asifiwe sana! Imana ibaho umugisha. Reka dusengane Imana. Imana ibaho umugisha. Reka dusengane Imana. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamurure. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka aje kuganza mu izina rya Yesu. Humiriza ku maso yawe, izere, ufate aho urwara, ufate aho bipfira. Nasomye ijambo ry'Imana. Mu Bami ba Kabiri ibice 6 umurongo wa 6, biravuga ngo umwe muri abo agitema igiti, intorezo ye irakuka igwa muri Yorodani. Haleluya! Arangije atakira umuntu w'Imana, aramubwira, haleluya, arangije atagira umuntu w'Imana, aramubwira ngo intorezo yanjye nubwo iguye muri Yorodani ariko ni inirano. Bwana Yesu asifiwe. Aramubaza ngo mbese iyo ntorezo wabonye aho yaguye? Ndagira ngo ufate aho bipfira. Haleluya! Ube warahazirikanye, hafate, vuga ngo naha urugo rwanjye ruri kudindirira, aha akazi impamvu bitari gukunda ni gutya, dore bari kumusaba ibi kandi ntabyo mfite. Tugiye gusenga n'Imana ibikore mu izina rya Yesu. Izere, humiriza ku maso yawe, tugiye kwinginga Imana. Oh, rebari ya sila regari ya mene. Imana irambwe ngo iciye inzira muri iri teraniro. O mefostita regari mene rasumira bene fostika ega. Imana yongereye imbaraga abantu bari batendebutse. Lo fostatica de varier o mere bari control de vasisa ke unimani imani contra des ans binipota kita de o wakira ubutabazi. Hari abantu Imana igiriye neza muri teraniro. Ayi, haleluya, haleluya! Ukimara kumva kino kiganiro, subizwamo intege mu izina rya Yesu. Tupisa regari ya me. Ukimara kumva kino kiganiro, Imana igukiza urwo rushwima elebatika de varier. Ukimara kumva icyo kiganiro, Imana ifungura imiryango yo kujya hanze. Ukimara kumva icyo kiganiro, Imana ikugirire neza n'abawe. Witekereze ngo niyivuguruza, abafite mu kiganza nawe ujye ubamukuramo. Tugiye gusenga n'Imana. Mana, mu izina rya Yesu, orebari ya sila regari ya vene tapikuta de varie estisila my God. Mu gicuku cya nyuma waritamure, turakubona. Izina ryawe ryubahwe, Papa, ushyirwe hejuru. Turasenze, Mwami w'abahanga, turipika sila revari again. Tumaze kumva uburyo witamburuye, Papa, niyo mpamvu duhamagaye ubuzima ku bantu bawe ngo witamurure mwa, witamurure mwa, bakure mu nzira zari zibagoye, ubagirire neza, ubadipa sifo bere, ushyire umuco imbere yabo, Papa, ushyire umucyo imbere yabo mu izina rya Yesu Kirisito. Udekarare ubuzima bwabo, turabudekaraye mu izina rya Yesu Kirisito, bwongere buhinduke. Ubuzima bwari buri mu mubabaro bwongere bunezerwe. Ubuzima bwari bufite inyota y'ijambo bwongere bwakira ijambo. Ubuzima bwari bufite inyota y'ubuzima bwongere bwakira ubuzima. Abari bari kwa muganga barembejwe n'indwara, abari bamanitse amaguru, in the mighty name of Jesus Christ, ndabita devariestisarega, ndasenya buri gihome cyose ku buzima bwabo, ndirukana imbaraga mbi yose yabarwaye, ndanatirariza umwijima wa dayimo mu izina rya Yesu Kirisito. Ndahesha ubuzima bari bababaye, ndahesha ubuzima bari barwaye, ndahesha ubuzima bari barwaje, ndahesha ubuzima bari bihebye mu izina rya Yesu Kirisito. Tutipasifo ega tomera zira regodra de varie. Ngaho ngwino ubagirire neza, wagura imbago ku buzima bwabo nk'uko wazagura Yabesi, in the mighty name of Jesus Christ, amen. Imana ibaha umugisha, Imana ibaha ubuzima, kandi Imana yumve gusenga kwanyu, kandi Imana ibasubirize ibyifuzo muri iri teraniro. Irabikoze, ibikoze ku mugaragaro, amahanga bireba. Wa wundi wari warakurwanyije agiye gukorwa n'isoni. Mbonye gusindagira ku buzima bw'abantu badukurikiye, hari gusindagira Imana itanze. Wari umaze iminsi urembye, ariko Imana iguhaye kubizuka aho wari urembeye. Wari umaze iminsi bakuzanira ibiryo aho wari uryamye, Imana iguhaye gusindagira mu izina rya Yesu. Ugiye gusindagira, ntabwo bazongera kuguhahira. Ugiye gusindagira, ntabwo bazongera kukugenera. Ugiye gusindagira, ntabwo uzongera kuruha. Oh, merasi la revarie. Wa mukobwa, ugiye gusindagira, Imana izanye fiancé. Wa musore, ugiye gusindagira, Imana ije kukubakira. Wa mupeti fotila rega, wa mupapa we, Imana ije kukubakira. Imana ije gukora imirimo, Imana izanye ubutunzi ku buzima bwawe, iguhaye gusindagira mu izina rya Yesu. Wa mubyeyi we, Imana iguhaye gusindagira. Imana iguha umugisha, wakira ineza y'Imana ku buzima bwawe, ubwiza bw'Imana bukayangane mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Imana ibahe umugisha, murakoze, mwakire gusindagirwa n'Imana. Imana irabasindagije kandi ije mu gihugu mu gicuku cya nyuma nibwo iserutse. Imana ibahe umugisha ko ibikoze. Reka tuyihereze icyubahiro mu izina rya Yesu, amen.